azasigaye nyine azanyobora uko yayoboye abisiraheli mu rugendo ngereyo. Bene data bakristo bavandimwe aho muri hose turabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nkuko bisanzwe akaba ari mwene so Pastor Tonese muri hano garutse kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Icyakora muratubabarira tumaze iminsi tutaboneka kubera impamvu zitatuturutseho. Rwose turabashimira ko mujya mutwihanganira twagize ibibazo, ariko rero Imana ishimwe ko tugarutse kugira ngo twongere tubane muri aka kanya. Ariko si ibibazo bikomeye cyane, ni ibibazo bisanzwe mu buzima abantu bahura nabyo. Ubwo rero Imana ishimwe ko tubonye uburyo bwo kugira ngo twongere tubane namwe muri aka kanya tuganira ijambo ry'Imana Imana ashyize ku mutima wacu. Dusuhuje abari mu Rwanda, of course mu ntara enye n'umujyi wa Kigali. Dusuhuje abazatwumva bari muri Uganda, muri Tanzania, mu Burundi ndetse no muri Kongo bashobora kumva ururimi dukoresha. Inshuti zacu ziri mu bihugu by'amajyepfo ya Afurika, muri za Sadeke dufite inshuti Mozambique, dufite inshuti Zambia, ndetse dufite inshuti mu majyaruguru y'isi mu bihugu by'Uburayi, dufite inshuti muri Amerika, dufite inshuti muri Australia. Mwese tubahaye ikaze, Imana ibahe umugisha. Nkaba ngira ngo rero twihuse dusome ijambo ry'Imana, ngira ngo dusome tugiye kuganiraho muri uyu mwanya. Tubona muri Matayo 16 umurongo wa 19 haravuga ngo nzaguha urufunguzo rw'ubwami bw'ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiwe no mu ijuru, n'icyo uzahambira mu isi uzahambura mu isi kizaba gihambuwe no mu ijuru. Imana ishimwe cyane ku ijambo tumaze gusoma. N'amagambo Umwami Yesu yavuganye na Petero, murabyibuka. Nkaba ngira ngo nayahaye umutwe w'ijambo uvuga ngo ni ubushobozi bw'umunyetorero. Ubushobozi bw'umunyetorero, ntabwo nashatse kuvuga ngo ni ubushobozi bw'itorero, ahubwo nashatse ko mbigira mvuga ku munyetorero uri mu itorero rya Kristo, kuko hakunda kuba confusion hagati y'itorero rya Kristo n'itorero risanzwe ry'akarere ry'irunaka ry'abanaka. Ahubwo ndavuga umunyetorero w'itorero rya Kristo afite ubushobozi. Ubundi itorero ry'Imana ni umuryango w'abantu bemeye kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, bakabatizwa kandi bakabaho mu buzima bwera, kubera ko baba ari umubiri wa Kristo. Abefeso igice cya mbere ku murongo wa 21 no 22, abo bantu kandi baba batuye mu bwami bw'Imana. Aho ngaho mu Befeso hari amagambo avuga ngo tumaze gusoma, avuga ngo muri we inzu yose irateranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu Kristo. 22, muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ko umunyetorero mu yandi magambo Paulo yamugeranije n'inzu ibabwamo n'Imana. Ni ukuvuga ngo Imana iba mu munyetorero, kuko iyo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, araza akajya mu mutima wawe akabamo. Niyo nayo mpamvu yavuze ngo ingunzu n'ibiguruka byose ngo bifite ibyari ndetse bikagira n'imyobo, ngo ariko umwana w'umuntu ntafite aho arambika umusaya. Yashaka kuvuga ko akeneye kwinjira mu mutima wawe. Ahangaha rero ndavuga simvuga nk'itoro, ndavuga nk'umunyetorero as individual. Ntago ndi buvuge muri rusange, ndavuga umunyetorero ku giti cye, ko ari inzu y'Imana, ko ari ubwami bw'Imana butuye muri we, kubera ko itorero riba mu bwami bw'Imana. Kandi nk'uko tubizi ubwami bwose buba bufite ububasha ku bintu
biriya cyangwa se biriya ntagiye kuvugaho muri uyu mwanya. Dukurikije amagambo twasomye turabonamo ubuhe bubasha umunyetorero yifitemo cyangwa se yashyizwemo n'Imana. Ijambo rya mbere Bibiliya yatubwiye ngo imfunguzo, ngo mu munyetorero afite imfunguzo z'ubwami bw'ijuru. Tubona mu bwami bw'isi ko buba bushingiye ahanini ku ruhererekane rw'umuryango umwe gusa, ariko nk'uko Yesu abivuga ati ubwami bwanjye si ubwami bw'isi, muri Yohana 16 umurongo wa 36 yaravuze ngo Yesu arabasubiza ati ubwami bwanjye si ubwami bw'iyi si, iyaba ubwami bwanjye bwari ubwami bw'iyi si abagaragu banjye baba barwanye ngo ntahabwa abayuda, ariko noneho ubwami bwanjye si ubw'ino mu isi. Aya ni amagambo murayibuka igihe baza gufata Yesu amaze kugambanirwa kugira ngo ajyanwe kwa Pilato n'ahandi hose yasiragiye, ariko ndetse Petero akagerageza kumurwanirira, ndetse Yesu akabyanga akavuga ati oya, ntabwo ubwami bwanjye ari ubwa hano mu isi, ati kuko iyo buza kuba ubwa hano mu isi abagaragu banjye cyangwa se abigishwa banjye mba nabahaye uburenganzira bakandwanirira, ntihagire ubasha kunkoraho, atari ku bwami bwanjye si ubwa hano mu isi. Imana ishimwe ku bw'aya magambo. Imfunguzo rero zisobanura ububasha bwo gukinga no gukingura. Mu yandi magambo, itorero ryahawe ububasha bwo gukinga no gukingurira abantu ubwami bw'Imana, cyangwa se umunyetorero, umukristo uri muri Yesu Kristo neza, ufite ubwami bw'Imana muri we, Imana ituye muri we. Uwo muntu afite ububasha yahawe n'Imana bwo gukinga ubwami bw'Imana no kubukingurira abantu. Imana ishimwe cyane. Nk'uko tubona Petero yabigenje ku munsi wa Pentekoste, ibyakozwe no mu bice 2 umurongo wa 14 ukamana kugeza kwa 42, ubwo yabwirizaga ubutumwa Umwuka Wera amaze kuza kubigishwa ba Yesu Kristo n'intumwa, ngo bakuzura imbaraga bagatangira kubwiriza. Ndetse kuri uwo munsi wa Pentekoste ibitangaza bigakoreka, ngo abantu 3,000 bakemera kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, igihe ngo bavugaga indimi nshya, ibitangaza bigakoreka Yerusalemu. Abantu bose bari bagiye ngo mu minsi mikuru ngo bagatangara. Icyo gihe Petero za mfunguzo yari yahawe, arizo bubasha, arizo jambo ry'Imana, zari igihe cyari kigeze kugira ngo azikoreshe, noneho afungurira abantu ubwami bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Ubwo bubasha nk'uko tubizi bwambuwe ab'idini y'Ikiyahudi kubera impamvu nyinshi zitandukanye tutaza kuvugamo, ariko tuvugamo imwe gusa. Muri Matayo 23 umurongo wa 13 Yesu yaravuze ngo ariko mwebwe banditsi n'abafarisayo muzabona ishyano, kuko mwugariye cyangwa mwakinze ubwami bwo mu ijuru kugira ngo abantu batabwinjiramo, namwe ubwanyu ntimubwinjiremo, kandi n'abashaka kubwinjiramo ntimubakundire. No muri ibi bihe mu itorero benshi bakinze ubwami, bisobanuye ngo kutavuga ubutumwa bwiza cyangwa se kutera imbuto zikwiriye abihannye ni ugukinga ubwami bw'Imana. Kimwe n'abafarisayo nabo ntibivuze ngo bari baraguze inzugi bakinga ubwami, kuko ubwami bw'Imana buri mu mwuka ntabwo bugaragara, ariko kubukinga ni ukubera yuko baretse gukora umurimo w'Imana bahawe, bajya mu byubahiro by'isi gusa, batangira gukora ibibanezeza ubwabo bitanezeza Imana. Imana yabashyize muri uwo mwanya ngo bigishe rubanda amategeko cyangwa se ibyahanuwe.
Imana ishimwe cyane kuko batabaye n'intangarugero imbere y'abo bari bashinze gukingurira ubwami bw'Imana. Nk'uko twabivuze haruguru, ubwami bw'Imana cyangwa itorero ritandukanye n'ubwami bw'isi, kubera ko Imana yaguye ubwami bwayo buva ku muryango wa Iburahimu bujya kubemera Kristo bo mu mahanga yose. Uko tubisoma mu Byakozwe n'Intumwa, igihe Petero ari kwa Koroneliyo ngo amaze kubabwira ubutumwa Imana yari yamuhaye, ngo buzura Umwuka Wera, batangira kuvuga mu ndimi nshya. Nuko Petero ngo aratangara, aravuga ati noneho menye neza ntashidikanya ko Imana itarobanura ku butoni, ko ahubwo umuntu wese ngo wo mu mahanga yose ukora ibyo Imana ishaka, aravuga ati noneho menye ko Imana, uwo muntu wese Imana iramwemera, Imana imuha agaciro, Imana imwitaho. Ubwo ni ubuhamya bwa Petero ku giti cye nk'uwari watumwe n'Imana ku banyamahanga ngo ajye kubwiriza ubutumwa bwiza. Nuko Imana ishimwe cyane. Ubutumwa noneho Imana yagura umuryango, biva ku muryango wa Iburahimu ari wakomotsweho n'Abisirayeli. Noneho itorero riba universel, riba iry'abantu bose, n'abitwaga abanyamahanga n'abitwaga batarakebwe. Imana ibakingura imiryango kugira ngo nabo bagire ubwo bubasha bwo kwitwa abana b'Imana. Hanyuma ni gute itorero rizakingurira abandi ubwami bw'Imana? Tubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Igituma mvuze ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nuko hariho ababwiriza ubutumwa bita bwiza ariko atari ubwa Yesu Kristo, bitewe n'impamvu zitandukanye tutari buvuge muri aka kanya. Ikindi cya kabiri ni ukwera imbuto zijyanye n'abari mu bwami bw'Imana. Of course, niba tuvuga abari mu bwami bw'Imana, bisobanuye abana bayo. Abana bayo bagomba kuba bafite karagiteri z'Imana. Karagiteri z'Imana nk'uko tubizi ni urukundo, ni ukwihangana, ni ukugira neza, ni imbabazi n'ibindi byinshi, n'izindi mbuto z'umwuka nk'uko tuzibona mu ijambo ry'Imana. Kimwe mu ijambo ry'Imana, ibindi bikoresho abanyetorero bahawe nk'imfunguzo ni imirimo myiza, ni urukundo, ni ukwihangana, ni ukugwa neza, ni ukwera imbuto nziza imbere y'abatizera ndetse no mu buzima bwabo bwa buri munsi. Pawulo intumwa abivuga neza mu Bikorinto ba kabiri, igice cya 2 umurongo wa 16, aravuga ngo kuri bamwe turi impumuro y'urupfu izana urupfu, ariko ku bandi turi impumuro y'ubugingo izana ubugingo. Kandi ibyo ninde ubikwiriye? Umurongo wa 17 akavuga ngo nitwe, kubera ko tutameze nk'ababandi bagoreka ijambo ry'Imana, ahubwo tumeze nk'abatariganya batumwe n'Imana bakavuga ibya Kristo bari imbere yayo. Imana ishimwe cyane kuko umunyetorero ni impumuro y'Imana, kuko Imana iri muri we, Imana ituye muri we, aho ageze ahinduka impumuro y'Imana. Abantu bumva impumuro y'Imana binyuze mu byo avuga, binyuze mu mibereho ya buri munsi ijyanye n'ibyo akora. Noneho umucyo w'Imana ukabamurikira, bakava mu mwijima bakajya mu bugingo bw'iteka. Ahandi biravuga ngo bakava mu rupfu bakajya mu bugingo, kuko twahawe kuba impumuro kuri bamwe ngo izana ubugingo buhoraho, abandi ngo ikazana urupfu. Kuvuga ngo kuri bamwe izana urupfu bishatse kuvuga iki? Nuko abizeye ijambo ry'Imana tubabwiriza, cyangwa imbuto twera z'ijambo ry'Imana, abo ngabo babona ubugingo. Ariko ababisuzuguye bakabyanga ntibabyiteho, bibahindukira urubanza. Imana idufashe cyane. Ariko
biragusaba mwene data, nimba witwa umunyetorero uvuga ko hamagawe n'Imana, ugomba kuba impumuro nziza izana ubugingo ku bantu, ndetse n'icira abantu urubanza kubera yuko batemeye ijambo ry'Imana. Ariko aho ngaho bishatse kuvuga yuko uzaba koko uri impumuro nziza. Ariko hari n'abandi batari impumuro nziza, bameze nk'abafarisayo bahagaze mu nzira, ntibareka kujya mu bwami bw'Imana, babuza n'abashaka kubwinjiramo kubujyamo. Imana ibagirire neza kugira ngo bahindukire, kuko nibadahindukira Imana ifitanye urubanza n'abanyetorero bameze gutyo, Imana ifitanye urubanza n'abayobozi bameze gutyo, Imana ifitanye urubanza n'ababwirizabutumwa bameze gutyo, Imana ifitanye urubanza n'abapasitori bameze gutyo, Imana ifitanye urubanza n'abantu bakinze ubwami bw'Imana kandi bakabuza abashaka kubujyamo kandi nabo ubwabo ntibabujyemo. Imana igufashe mwene data, Imana igufashe muvandimwe, Imana igufashe wumva ubutumwa bwiza. Nimba witwa umunyetorero, ko kuba umunyetorero wa Kristo, ukora ibyo ijambo Imana rigusaba, ibyo ijambo ry'Imana rikuyobora, kugira ngo ushobore kuba impumuro nziza ihesha abandi agakiza, ku rundi ruhande ngo izana n'urupfu ku batizeye ijambo ry'Imana, cyangwa se ku batizera imbuto nziza ziduturukaho, ngo bazakire, bazisorome, bazirye, maze babone ubugingo buhoraho. Tugiye gusenga Imana. Ariko sinzi nimba wowe uvuga ko wahamagawe, uvuga ko uri umunyetorero, koko kuri impumuro nziza ihesha abandi agakiza, koko iryo ijambo ry'Imana cyangwa se ubuhamya bwiza, urwo rufunguzo uvuga ko wahawe, wese urarufite, wararuhawe, cyangwa se wahawe izina gusa, cyangwa se ni umwambaro w'idini cyangwa itorero gusa, ariko mu by'ukuri ntabwo uri umunyetorero wa Kristo, kuko umunyetorero wa Kristo arangwa n'ibyo twamaze kuvuga, arangwa nuko afite ubwo butware bwo kuba abasha kwinjiza abandi mu bwami bw'Imana, akoresheje ijambo ry'Imana, akoresheje Mukayimana uri muri we, akoresheje za mbuto z'umwuka tubasoma mu Bagalatiya mu bice 10 mu bice 6 bice 5 uhereye ku murongo wa 16 aho ngaho ukamanuka utaragira kwa 19, kuko ho bavuga imbuto cyangwa se imirimo ya kamere. Imana idufashe mwene data, wowe umva ijambo ry'Imana, wowe witwa umunyetorero ariko utari umunyetorero wa Kristo, ntacyo byamarira umuntu kwitwa umunyetorero gusa w'isi, ariko ubwo Kristo azagaruka gutwara itorero ugasigara muri isi. Tugiye gusenga Imana. Imana igufashe aho uri hose, nimba wumva ijambo aricyo rikindiye umutima wawe, aricyo koko wumva utari umunyetorero wa Kristo, koko udafite ubwo bubasha muri wowe uhabwa n'ijambo ry'Imana nk'umwana w'Imana, hanyuma tugufashe gusenga Imana. Imana ikugirire neza, Imana igufashe. Reka dusenge. Mwami, turagushimye kuko uri umwami w'abami kandi udukunda, utwitaho, utugira neza ibihe byose. Turagushimira yuko itorero wemeye ko natwe tuhinduka abanyetorero, abari abanyamahanga, ukaduha uburenganzira bwo kwitwa abana b'Imana, kuko twumvishe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo tugahinduka abana b'Imana. Turagushimira koko rero natwe turi umuryango w'Imana, kandi ko waduhaye ububasha bwo kuzana abandi ngo binjire muri uwo muryango. Ndasengera umuntu wese waguye akaba atari kuzana abandi, ahubwo yahindutse nk'urugi rukingira ubwo bwami, wemeye kwihana no guca bugufi. Imana imubabarire, aho azatwumva ari hose ahindukire, maze akora ibikwiriye, abimpumuro nziza ku bantu bose. Urakoze Mana kubyumvishije, tubyambure mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhe umugisha wumvishije ijambo kandi wemeye guca bugufi, tugasenganira isengesho kugira ngo umwami Imana akugirire neza kandi akwiteho. Urakoze cyane mu izina rya Yesu, amen.
turangije rero nk'uko bisanzwe turagira ngo dusabe abadukurikirana bose kugira ngo mukomeze mushyigikire, muduha share, mudukorera komenti, kandi abatakora subscribe nabo turabasaba rwose bagerageze bayidukorere, ntacyo bitwaye, biratuma ubutumwa bwiza tuvuga bukwira hose, kandi ndetse namwe ubwanyu mu gihe dukoze ikiganiro nk'iki mushobora kucyumva ku gihe. Imana rero ibahe umugisha, kandi aho muri hose mukomeze mubane nayo mu byo mukora byose, mu izina rya Yesu, amen.